Buy original quality tiles from Millennium Ceramic Rwanda Limited. Twongeye twabazaniye ibintu byiza byose byo mukeneye tuzabibazanira. Tubazaniye amakaro meza, ubwoko bwose mushaka, amatoilette, umukara cyangwa umweru, amakaro y'ubwoko bwose muri salon, muri douche, amakaro yo mu bikoni, amaravabo meza afite utubati n'ayandi meza asanzwe ariko atamenyerewe hano mu Rwanda mashyashya, namwe murimo murayabona y'amabara agiye atandukanye. Ni muri Millennium hariya i Remera kwa Rwahamu umanutse ujya i Remera muri gare, ibumoso bwawe ubona inzu yanditseho Millennium. Naho ngaho rwose batanga keya nziza cyane, bakaguhereza icyo ushaka cyangwa ukanatanga komande mu gihe byashize muri stoke bakabikuzanira. Ako rwose ni byiza kandi bakira abantu neza, nta kintu wabura. Amatoilette agezweho muzayabona meza cyane. Guys, niba mukeneye intebe nziza za salon, amameza meza akoranye ibibaho byiza cyane, wagana M Classic Furniture bakagukorera ibintu byiza uko ubishaka, design ushaka yose, ibitanda uko ugishaka, amameza akoranye ibibaho bikomeye kandi byiza bigezweho, apana ibyo wari usanzwe uzi. Guys, M Classic Furniture barabikora pe, babakorera intebe nziza, intebe za salamanje, amameza ya salamanje, stand ya TV. Nizere ko murimo murabibona, ariko nanone ufite design yawe ushaka arayigukorera. Ibyumba by'abana, amaberiso byose arabikora. Mugane M Classic Furniture. Hello guys, friends and family, Deissy family forever and ever, amen. Guys, rero tongeye turaje. Mumeze muti? Tumeze neza kandi n'abandi nabo bameze neza ndabizi. Oya, katubande twabaza. Mumeze muti guys? Mumeze neza? Nizere ko mumeze fresh. Kandi nizere ko muri gushima Imana. Abatameze neza mwihangane. Kwisi niko bimera. Kwisi niko bimera. Umuntu wese yaramamagaye mutamukupa. Sorry gato. Sorry, ntabwo reka kwita umuntu utabanje no kumenya ngo aragushakira iki. Siko ise nkupa natabishaka. Nje gukupa kamera. Abureka gato we gusa komeza uvuge ntari. Nyongera kwamagana ndamukomeza. Ntabwo ndi bukivugira. Guys, abatameze neza mwihangane, mukomeze mutegereze Imana, musenge, mwizere Imana iraje kubarengera. Mukomeze mwizere. Igisi ni gatebe gatoki nyine, ibintu byose mujye mukomera kandi mubicemo neza. Chair and banana. So rero telefone gutwaye iki koko? Vuga mugireka mubwire ko ndi mu kiganiro. Ugiye kumera nka Uwereka istase. Wende mu kiganiro. Weka mubwiye ko ndi mu kiganiro. Guys, rata nimureke madamu. Barandeka bajye hese. Nese ko mbona udahari. Rata guys, tugiye kuganira ku kintu cyitwa ubuzima. Ubuzima, ubundi ubuzima ni iki? Kanze. Waretse. Ubuzima ni iki? Ubuzima ni ikintu cyiza cyane cyo kwishimirwa. Ubuzima harimo ibyiza n'ibibi. Ubuzima higiye buryoha n'igihe bubiha. Yego. Ako ubuzima ni bwiza, sibyo? Ako hari n'igihe buba bubi. Byose bibaho. Buba bubi igihe ki? Ubuzima uvuga ko ubuzima ari bubi. Waretse turakora. Kanze gatoya. Turaza kubikatinga. Allo? Meze bite? Basagura kugenda. Iyo umuntu aguhamagaye umuha agaciro ukamwitaba, sibyo? Ukamwitaba kandi turi mu kiganiro. Ndi kukumva nuko ntabwo nabuze nyine uko maze iminsi ndi busy. Uyu munsi nyine buri umamagara ndi mu tuntu twinshi, ariko nyine noneho ndahari full time. Mfite akanya rwose, n'ibyo ndimo naba mbiretse ariko tukavugana. Mfite akanya kandi turi gukora ikiganiro. Ariko ntabwo cyihutirwa kuruta umuntu umamagaye.
kanjye gukatinga. Amakuru ni meza. Shaniriwe neza nyine irongo riba ryanyishe mba ndi njyenyine. Nyine muri make ibintu biba bimeze nabi to. Uzi ubyuza nyine ako uzi kuba uri kumwe n'umuntu aho ukaba umeze nkaho utari kumwe nawe irungu nta story nta ki kuri guseka bene ndimo kuvuga katurebe telefone yanjye berenda kuyimena akaturebe ninde do kombe nari nomero zo zitanditse none se nyine ni umushuti wanjye ni umwana twiganye tronko nuko nyine ari best friend wanjye ntabwo twe duherukanye sibyo nahise wirirwana mu rugo wenyine mba narindi kumwe na bebe kandi bebe nawe igihe waziye wabonaga ko nyine nta kiri kugenda data reka nkubwire reka nsohoke twivuganire uri kumva twumve ndamukubye kanongere mwihamagarire waretse tugakora ese kubera icyo utaba ushaka ibyishimo byanjye ntacyo ko turi bubikatinge se kanivugane na best friend wanjye twari dukumbura ako best friend umubwira ute ko ufite irungu kandi ngo kuri kumwe n'umuntu ngo nta kintu kimwe ndebe waretse none basubiza kumuvugisha mbabarira rata best mva mubwire uraza kundeba ryari nese ni Claire ntago ari Claire ni umuhungu w'umushuti wanjye umuhungu neza ko n'umwanya ndawufite ariko nyine hano umuntu turi kumwe ari kuntesha umutwe nta gahenge ari kuma ibi biganiro turaba tubikomeza sibyo umuntu muri kumwe naribi ariko nyine sorry umeneye telefone yanjye koko Jesus rata guys biki hejuru yo kumbuza kuvuga nese ikiganiro nejo mundi twagikora rega urandeba iki se byo baseriye man sibyo ikiganiro tuzaba tugikora nta byadanje njye mbaseriye se gute impamvu mba mbikoze dutangiye gukora ikiganiro wisuvugira kuri telefone ese urakeka ko ibingibi narindi kuvuga cyangwa iki twabya uploadinga nugukatinga tugakomeza ntacyo dutangire bushyashya none turi buze kujya gukatinga twa uploadinga aho turi gutangira bushyashya si ikibazo sibyo n'ubundi nta bintu byinshi twakavuze ariko uburyo mbujije kuvugana n'umuntu duherukana kera ntago birimo mutima ikiganiro ntikirangira none se reka kumaze sibyo uretse ko kwiyenza byonyine bidafite n'ishingiro bidafite fact iyo tureka tukavugana umwana nako umusore inshuti yanjye arampamagaye sibyo ntago twaherukanaga nanjye mpamagara umukobwa w'inshuti yanjye niba bafite bahamagara ariko ntukoreshe phone yanjye ukoreshe yawe nayawe ufite se mwese ubu ngubu kukinyatse basi natanamusezeye dukore nyine oya ariko nyine reka nkubwire ntukansaze mu mutwe ariko urabizi nanjye ko nsara vuba sibyo basi reka nkamusezera reka nkamusezera nese reka nkamusezera waretse tugakora ngiye kundi kugusaba gukora nejo ariko twakora nejo iki reka dukore se hejuru hello guys El Shaddai's family forever and ever amen guys nizere ko mumeze neza hanyuma se ko ikiganiro bimeze gutya birakumara iki ngaho uvuga wenyine wishime none se basi nkurekera ikiganiro kivuge wenyine afazari twakeka kugira tuvuge nta mutima mwiza uri hagati yacu ngaho basi mbabarira noneho
tukikore neza. Nasi ndeka nkavugira kuri telefone byo No kuvugira kuri telefone turi mu kiganiro wowe urumva ibyo bintu bibaho. Ese turi mu kiganiro hari ubwo turi live. Si ibyacu dupanga twavuga ati reka ibi ngibi tubikora ibi ngibi reka tubyihorere. None se cyo twagambiriye. Je ntukajye imbangamira. Mwese ndakubangamira kukubuza ngo reke kuvugira kuri telefone turi mu kiganiro. Ikiganiro dufite kukireka, dufite kugisiba tugakora ikindi, dufite kugikatinga, ibyo ni ibintu bishoboka byose. Ntabwo wabangamira umuntu hejuru y'ikiganiro. Ibiganiro se noneho bigiye kuduteranya. Ntabwo byaduteranya. Hejuru y'akantu gatoya. Nese wowe umuntu agwamagaye mwarimu kumburanya utamuherukaga hari ikintu byari kugira. Ngiye nkakubuza kumburana n'umusore gute? Nese umva ari ikibazo. None ntabwo nemeye gukumburana n'abasore. Kare cyeka abasaza bawe bonyine. Kumiro ni korosi bya Rwamara. Neseka jya muri mudu dukora ikiganiro. Shaje muri mudu ukiri gitese bazo ujye muri mudu ubwo ndeka ariko unyirigita. Ngawe nimera neza dukora ikiganiro sibyo. Hello guys, friends and family, Daissy family forever and ever, amen. Ikindi nanababwira nuko nari ndi kubakorera prank ariko iranapfuye. Umuntu ukorera prank ntarakare, umuntu urakaza ntarakare ni bwoko ki? Ntabwo iki kiganiro cya uploading. Ndabya uploading. Kare. Ntabwo bishoka ngewe ukuntu wakanga kukurakara. Ngewe wagukoreye prank nkarakara kukurusha. Ngewe birambabaje. Ntabwo. Aho kugira urifasha uraseka ngewe ndi kugukorera prank uraseka. Bivuze ngo niyo nasetse mbabaye. Basobaye. Kandi guseka kwanjye mbabaye nagira ngo ubasubone ko narebe ugaruke muri moto nyuma y'ikiganiro. Tubisubire mu neza kono. Oya ariko urareka tugireka dukora. Gaze cya bed cyasohotse kiramamagara. Nicyo twekavuganye ko kigiye kumamagara. No kuri no bed. Ngayizanira telefone urebe numero katarize. Zanira telefone urebe numero katarize. Obede se umva gasohotse gukora iki? Neze ko yaje kuguma hanze just gutyo gusa. Nje nambwiye ati nabuze umuntu ngewe Obede ndamubwiye ati mbabarira nabuze umuntu w'igisore mpamagara tugasaza papa muri ahita ambwiye ati mufashe ahita asohoka. Aramamagara bwa mbere mbamukubye natabishaka sinzi ikintu wakoze. Ko nazanye na Obede tukaba turi kumwana muri salo. Twavuganye mu kanya uri gucomeka temwe. Wasohotse cyagiye sinzi ikintu ugiye kuzana. Tadusigara tu. Nari ngiye gufungura ntuzi. Rero guys biranze. Mana we birababaza gupanga prank nicemo birababaza nta kintu kibabaza nkabyo. Birababaza guseka ubabaye. Niko nawe wabibonye ko byanjabukanye. Birababaza guseka umuntu ababaye. Nese muri warubaye wowe. Nahimbabaye nyine dupanze ikintu dukore urangije ikintu telefone. Nese nabwiye ko ari prank. Basi prank ntacyo. Okay basi mbabarira. Ubuzima ni iki ubuzima? Sabye imbabazi basi mbabarira. Uracyarakaye? Byari prank. Kwa mukumbo. Reka mbabwire ikintu kimwe. Mutari muzi hari igihe nkora ibintu n'ikintu papa mara bakomeza kubifata nkaho biseriye do. Simba bese. Nungu aracyari kundeba. Amakomboye. Simbwiye ko ari prank. Okay. Kadukore nari. Nizere ko uri bikuremo ariko nujya kwidukira. Ntabwo nabikuramo. Oya bikuremo. Ntabwo nabikuramo. Okay tubwire basi. Ubikuremo. Ubuzima ni nyine ubuzima buba bubigiye. Niko nushaka kubwira Obede igarukire niba dore byapfuye ibyo twapana. Shambwira pe. Mbwira. Ako nari ubuzima buba bubi. Donc nyine umuntu yakumva ate ko ubuzima arimo bumubereye bubi. Nuko batishimye arwaye sibyo. Umuntu uri mu bitaro ntago wamubwira ngo ubuzima ni bwiza.
umanitse akaguru umuntu urwaye indwara idakira ntabwo bamubwira ngo ubuzima ni bwiza. Wenda umuntu urwaye azi ko azakira, arwaye malariya, arwaye infection, arwaye iki bari kumubwira abaganga ko ibintu bizagenda neza, aho ngaho ku ruhande rumwe by'akanya gato ubuzima nibo bari ku rundi ruhande abavuga ati ntaribi, ariko umuntu uri mu bitaro atazi ngo bizagenda gute ntabwo ngo ubuzima ni bwiza. Umuntu ubayeho nabi, utariye, wirukanye ku ishuri, wabuze akazi, wabuze minerivare, wabuze ibyo kwambara, ntabwo ngo ubuzima ni bwiza. Uriya muntu uri kwa muganga yashimira Imana. Umuntu wabuze minerivare yashimira Imana cyane. Umuntu wabuze akazi yashimira Imana. Umuntu wabonye abana be baburara yashimira Imana. Kubera iki yashimira Imana? Byarangiye. Kubera iki yashimira Imana? Byarangiye ariko bari banyije. Kubera iki yashimira Imana? Okay. Yashimira Imana kubera ko ari muzima. Yashimira Imana kubera ko oya turacyari gushutinga. Urumva? Yashimira Imana kubera ko ari muzima. Yashimira Imana ko nta mpanuka yakoze acika amaguru, sibyo? Bishatse kuvuga ngo umuntu wese uhumeka abagomba n'undi wakoze impanuka agacika amaguru abafite n'abandi kwa muganga utarashiramo umwuka aba yashimira Imana. Aba yashimira Imana, sibyo? Ari n'ubari kwa muganga ariko avuga ati sana isa napfa. Uwo nguwo uvuga ati sana isaba yapfa abafite n'amahirwe menshi yo kwihana kugira nanapfa azajye mu ijuru. Ubundi umuntu wese abagomba gushima Imana. Wabuze minerivare y'ishuri agomba gushimira Imana kuko yabuze minerivare, ariko hari uri kwa muganga uri guca mu buribwe ijoro n'amanywa. Wabonye abana be baburara, uwabonye abana be baburara agomba gushimira Imana kuko abo bana baburaye ariko ni bazima, ntibapfuye. ntabwo bapfuye. Okay, umwanzuro ubuzima waba urimo ubwari bwo bwose mu gihe uhumeka uba ufite ubugomba ubutegetswe gushimira Imana, kandi ubugomba ntabwo wabura ikintu ushimira Imana. Yego uri mu bibazo babaye, wakwisakasaka urashonje ariko hari ikintu Imana yagukoreye. Wabuze akazi ariko hari ikintu Imana yagukoreye cyane. Uri kwa muganga turabyumva, urababaye, umubiri urakubabaje, ariko iyo ushubije amaso inyuma ntubura ikintu ushimira Imana. Biba bihari byinshi cyane kubera ko ubuzima tubayemo ubundi, kandi nubwo waba uri mu bibazo bingana gute Imana ihora ari Imana. Kuko uyu munsi wowe ufite ikibazo cy'inzara, ariko hari umuntu ufite ikibazo cy'uburwayi bukomeye, ufite ikibazo cy'uko bakurukanye ku ishuri, cyangwa abana bawe ufite abana ariko babuze icyo kurya, cyangwa ntabwo babuze minerivare. Uzi ko hari n'uwifuza n'abo bana akavuga ati Imana bampe. Urumva niyo twasonzana ejo n'ejo bundi bizagenda neza, ariko bampe mbabone. Hari umuntu umaze imyaka n'imyaniko yifuza guterura uruhinja ariko yarabibuze. Tuba tugomba gushimira Imana mu byo iba yaraduhaye. Ubuzima urimo, harimo pasiteri umwe wavuze ngo iyo uhumeka uba uri umukandida w'amahirwe. Ubuzima urimo ntabwo ari bwo busobanura igisobanuro cyawe. Ubuzima urimo buzahinduka, buzagenda neza. Komera, wizere, kandi komeza usenge Imana, amaso yawe yanga Imana. Imana iraje ibigenze neza. Bye guys. Ngiye bizanye dukoze iminota mike, naga prank kanjye karapfuye nyine naga abawe. Prank y'urayisiba urashyiraho kano kantu twari turi kuvuga ko ubuzima, kandi titre wandikeho ngo ubuzima ni iki. Ndashyiraho prank titre iragumaho. Dore niwe editinga, niwe uzi ibintu. Twese turabikora wibeshye. So guys, bye. Sawa, bye.